Impamvu nyine hakunze kumvikana ijambo mu matwi y'abantu ngo abagabo barabuze, so si uko badahari, ahubwo benshi bari kurwana n'amahitamo hagati yo guhitamo urukundo n'amafaranga cyangwa se urukundo n'ubutunzi. Umuntu akeneye umukunda, ariko akeneye n'umutunga. Ikindi, agasanga umukunda si we wamutunga, cyangwa agasanga uwamutunga si we wamukunda. So rero bari kurwana n'amahitamo yo guhitamo kimwe muri ibyo, akaba ariyo mpamvu imyaka igenda yicuma, bamwe na bamwe ikabafatiraho nyine. Reka, ntabwo nta myaka yo gusaza iriho yo ku buryo twavuze ngo runaka yaragumiwe, ariko niko Abanyarwanda bakunze kubivuga cyangwa se bikunze kumvikana mu majwi yabo, kuvuga ngo runaka yaheze iwabo, runaka yaheze iwabo, ngo uriya muntu arakuze nashake. Bari kuri iyo pressure, kandi we afite aracyarwana no guhitamo hagati ya bya bintu bibiri. Umukunda. Umukunda n'umutunga. Umukunda si we wamutunga. Si we wamutunga. N'umutunga si we wamukunda.